Mwiriwe, ni amahoro. Maze kubakinira nitwa Rukundo, umugabo wita ku mwana we, agafasha nyina kumugabura amashereka yasize amukamiye. Amazina asanzwe nitwa Nkunzi Rwanda Leonari. Inyarurembo nitwa Munyampama, umugabo waguze umurima na Nadine akamwima icyangombwa cy'ubutaka. Murakoze cyane. Mwongeye kwirirwa. Mu kanya amaze kubakinira ndi umusaza Magorwa, ariko ku buzima busanzwe nitwa Bahati Xavier. Ntabwo nkiri Magorwa, ndi Bahati Xavier. Nyarurembo ndi umuyobozi w'umudugudu wa Nyarurembo, Alphonse umugabo wa Nosiyata. Mwakoze kuza. Muraho neza. Maze kubakinira nitwa Dansira. Ntabwo nkina mu ikinamico y'urunana, ariko hari indi kinamico nkinamo nayo itegurwa n'urunana, ita ku buzima bw'abana. Mujya mwumva Ikirezi? Nyina rero nitwa Rebeka. Ariko muko uyu mwana nubwo afite ubumuga ugomba kumujyana kwiga. Engabo mu bantu bose baratereza mu mwana wanjye yavukanye ubumuga, njye ntabwo nzamusubizayo mama. Ubwo si byo ngibyo uvuga wumva bishoboka? Ntabwo nabikwemerera. Mwiriwe neza, amazina yanjye ni Twera Clarisse. Nyarurembo ni njyewe mwana bafashe ku ngufu, muramumenye. Nitwa Kanengwa, nabyaranye na musaza wanjye. Umwana wanjye afite ubumuga ariko murwanaho. Oya, njye ntabwo ndi kubyumva. Ibiki utumva ariko? Reka mbanze mbivuge. Niko mwa babyeyi, noneho nkawe nka perezidanti, ni gute ubwira ko tujya guha intwererano umugore utaba muri koperative? Tugomba kumutwerera. Njye ndi umubitsi, ejo bundi nimuyambaza nzavuga ko nayashyize. Mama we! Ha, ngo reba yigeze ibamba se. Mbandirwe ndarivure. Muraho neza. Kanya mbakiniye hano ndi umujyanama w'ubuzima, nshishikariza ababyeyi konsa umwana kuva akivuka kugeza ku mezi 6, nta kindi kintu mumuvangiye habe n'utuzi, kuko bizamugirira akamaro mu buzima bwe bwose. Mu buzima busanzwe ni Twuwimana Marie Rose. Inyarurembo nkaba ndi Sorina, umukobwa wa Tadeo. Muraho, muraho neza. Nanjye nabakiniye ndi umujyanama w'ubuzima, ntoza abaturage kunywa amazi meza, kugira umusarane mwiza wujuje ibyangombwa. Amazina yanjye nitwa Uwimana Consolata. Inyarurembo nkina ndi Nyiramariza muka Stefano. Wa mugabo rero, ubukene bwose tubutewe n'inyamamare yacu iherutse gupfa. Wahora n'iki wa mugore, kubura inyamamare yacu kubera uburangare bwacu koko? Biteye agahinda. Nta ngamba wafata. Ubu njyewe ngiye kuba umwanzi w'amashashi aho ava akagera hose, aho nyibonye nyitoragure nyishyikize ababishinzwe. Nzagufasha. Muraho, muraho. Mu kanya nakinye hano ndi umugabo witwa Rubyagari Jean Berekimasi, wari umuhwituzi. Mu buzima busanzwe nitwa Kayitare Jeanne Paul. Mu runana nkaba munyumva ndi muzehe Ruremesha, umugabo wa Murebwayire. Muraho, maze kubakinira ndi Dativa, wari ufite imyumvire iri hasi ku bijyanye n'isuku, ariko byarangiye nisubiyeho. Nitwa Mukunda ufite Peripeti. Inyarurembo ndi Murebwayire Mukaruremesha, mama wa Petero. Ariko mwana wa, noneho urantunguye neza neza. Igitenge, agacuma k'urwagwa. Oh, wakoze Reka nanjye cyane. Wanyitaye buriya, waranshimishije. Urabinyeretse. Muraho, maze kubakina hano ndi umukecuru w'injiji utazi ko umugabo n'umugore bita ku mwana wabo kugira ngo akure neza. Nitwa Mukayiranga Marie Françoise. Inyarurembo ndi Nyirabazungu. Muraho neza. Mu kanya amaze kubakina nitwa Mutoni, nita ku mwana wanjye. Amazina yanjye ni Musanabera Sifa. Inyarurembo nkakina nitwa Honori n'umugore wa Karemera. Muraho, muraho neza. Amazina yanjye nitwa Mukeshimana Musa. Inyarurembo nkaba ndi mwarimu Umugisha. Muraho. Hano nabakiniye ndi umukecuru ufite imyumvire mike ku byerekeye gukama amashereka bakayasigira umwana, ariko nizere ko abandi bakecuru tungana bo bafite imyumvire myiza. Nitwa Muhutukazi Marie Mediatrice, ariko i Nyarurembo nyina ndi Kankwanzi. Ibi ni ibiki, madamu? Ni ibiki se uri kubona hano? Wose ntabwo bireba. Ariko abakire mwagiye mureka kwirata. Muraho, nitwa Mukeshimana Jeannette, i Nyarurembo nkina ndi muganga Devote. Muraho mwese. Ni mu kanya nabuze nshyashyana hano kuri runo rubuga ngira ngo bagenzi banjye bakinire neza, ariko jyewe nitwa Muhire Marcel. Mu Urunana murarwumva? Murarwumva? Abarwumva nibagere gutya turebe. Aha. Ngiye kubabaza numve niba murukurikirana koko. I Nyarurembo ni kwande mukobwa jana ajya kwikopesha ibikomoka ku matungo ngo atunge umuryango we, bakamubera ibamba? Ni kwande? Kwande? Ni jyewe. Mpingawe, mpingawe, wandinze kuzashoma mpingawe. Guma agafaranga ninywera agacupa, burya gusinda ngo ni tombora mpingawe. Muraho, muraho neza. Amazina yanjye nitwa Ntakirutimana Ibrahimu, hanyuma i Nyarurembo ni njye ukina ndi Pascal. Aho neza, mu mwanya nabakiniye nitwa Kampogo, umudamu ufite isuku wagiye kubwiriza mugenzi we kugira ngo nawe agire isuku. I Nyarurembo rero nkina nitwa Mukobwa Jana, umugore wa Pascal. Murakoze cyane, abo nibo bakinnyi twabazaniye uyu munsi.